Kubaho kw'impuhwe si kubw'impuhwe z'agaca, kandi kubaho kw'inkoko si kubw'impuhwe z'abantu. Ubu se ndirimba ati ngo uri ingabe inkingi, uri igihome kinkingira amakuba, koko aba ariko nta inkunga umuntu w'umuhanzi ku byo bamusorera nk'indirimbo. None se imyenda wambara ku watsapye wambaye neza cyane umeze neza. Mwarimu wese. Wambara neza rwose umeze neza. None ikibazo ahubwo imyenda ugura amafaranga uyakura ahubwo ngo uyakura mu gusoroma icyayi? Iyo natasoranye ubwo nyine ni ukwihangana nyine, ubwo ubuzima bukasiga bugaturiza aho buri nyine. None se ubwo ku munsi baguhemba angahe mu cyayi uri gusoroma? Cyari igihe wenda dusoromera ikiro nk'100, wenda bakamwirirwa 500 cyangwa 200, nabyo birashoboka. Icyayi niriwe pipinga nta kibazo. None se gutyo niyo umusore ntabwo uragira umugore. Urateganya kugira umugore ryari rero umukozi w'Imana? Niko hari abahanzi bo ku mateleviziyo kandi koko rero twese turarondana koko nuko. Abahanzi mwese murarondana kuri televiziyo kandi koko nuko. Urugona wateze kimwe nabo. Ese mukozi hari umuhanzi wo kuri televiziyo wabuze? Hari umuhanzi wo kuri televiziyo wabuze umwe? None se ufite imyaka ingahe ubusanzwe? Wenda nyine wenda nko nka 19. Ufite nka 19. Ubwo wavutse ryari? Wenda aho ngaho niho nataku kubera ko nta bitabo mfite ngo ndebemo nyine itariki nyine. Ntabwo ibintu byose ariko umuntu yaba ntabwo ariko yabikurikiranya mu mutwe ngo abishobore atabanje kureba ahantu agomba kubirebera. Ndembera agakorasi kamwe rwose. Yewe rwose ni ukuri rwose. Ugomba kundirembera da. Mukomere cyane. Komera cyane umukozi w'Imana. Iya makuru. Ni meza umukozi w'Imana. Ndabona rwose mumeze neza. Meze neza umukozi w'Imana. Ugiye kundirembera da. Irembera rwose dore umaze iminsi utandirimbira. Ahasigaye kurya abantu barishima baramera neza cyane. Mu by'ukuri. Mu by'ukuri urandirimbira. Irendirimbire rero. Ndirimbira kuya ndishima mvuge ni cyakoze. Yewe na foto wabahaye umukozi w'Imana cyagiye turi kuririmba ingange ngo uyibaye. Shaka ingi none. Ubu se ndirimba ati ngo uri ingabe inkingi, uri igihome kinkingira amakuba, koko aba ariko ngo nubwo ngo Imana ngo itugose imbere n'inyuma ngo si igikangwa na urandirimbira ngo ndirimbira umukozi w'Imana. Yewe ubwo se Mana mwarimu uko muririmbira ati ngo iyo urebye ku mategeko yabo ukareba ku bagiye. Yewe umukozi w'Imana ngaho shyiraho ndirimbira rero. Mu by'ukuri twagiye ngaho ndirimbira. Nibura akaririmbo kamwe ku buryo ndahita nishimye. Mu by'ukuri ntabwo ndi mwiza cyane mukozi. Oya uri mwiza. Mwarimu wewe kutajya ufotorara. Numva se. Urasa nabi neza neza mukozi w'Imana. Ndi mwiza cyane. Cyane kubi. Mu by'ukuri se koko. Mu by'ukuri uri mwiza cyane pe. Ngaho ndirimbira wo mukozi w'Imana. Ari cyane n'ubukore. Ni urandirimbira ndirimbira akaririmbo kamwe ku buryo ndishima. Aka kandi waririmbye hano hakurya ku rusengero. Ku buryo ndanezerwa nyine mvuge ni umukozi w'Imana yandirimbiye koko. Koko se? Cyane pe. Yesu we. Ubu nta mineke nariye koko mukozi w'Imana. Oya imineke se niyo yangombwa mukozi w'Imana. Mukozi w'Imana hageze hose aba afite impano yo guhita. Uzajya uririmba burya ko ari imineke. Koko se? Yesu birakwiriye ni byiza. Ngaho shyira akaririmbo kamwe rero. Dahi. Ni ukuri da. Karirimbo. Twagiye gatekereze keza rwose ukandirimbire ku buryo abantu gukurikira baza guhita bavuga bati umukozi w'Imana ameze neza cyane. Mu by'ukuri. Mu by'ukuri. Nta kibazo nuko. Ngaho ndirimbira kamwe rero. Aravuga ngo. Mwami wanjye Yesu uri ngabe inkingiye. Mwami wanjye Yesu uri ngabe inkingiye. Ku mufuka ku munyini uhagarara neza kuri nibyo ku mufuka ku bakuye naza kuba ndi kukureba neza. Yewe nuko nanjye. Mwumva mwarimu na Bijyanye n'ibyo mukozi w'Imana, banza urambike umufuka inyuma, hasigaye undirimbire kuburyo ndishima nkamera neza. Ariko wari utangiye ubizamo neza cyane umukozi w'Imana, ni impamo y'Imana da. Rwose jya kumvuganira nyabo, bajye bamemba 1000 nanjye ku kwezi by'ubuhanzi. Mumvugane. Ese uri kwanga no kuririmba ngo nzakuvugana gute kandi utaririmbye nyine? Koko nuko. Wowe banza uririmbe, numara kuririmba nkumva ndafashijwe ndanezerewe, nzakuvuganira. Nzakuvuganira igihe uhagarare hariya gutya, none ujye waririmba neza gutya. Hano gutya muri uru ruhande. Aho ngaho rwose. Aho gutya niho nkureba neza cyane umukozi w'Imana. Aho neza ndakuruzi neza cyane rwose. Aho gutya. Aha. Aho ngaho gutya. Aho ngaho umukozi w'Imana. Oya ari hese kandi. Nta kibazo uriye mushumba se. Umushumba wa paruwasi uriye mukozi w'Imana. Ngaho rero umukozi majya wandirimbira rero akaririmbo keza cyane. Umuntu w'inyangamugayo ndakwemera. Umukozi w'Imana. Yego nari bishuti yanjye. Karavuga nari. Karimbo karavuga ngo. Morodekayi, Morodekayi, Morodekayi we nasize. Nuko nanasara ariko. Warubirimo neza we. Ngaho twagenda. Yesu we Morodekayi, Morodekayi, Morodekayi we ntacyo uzaba. Nza gucira kobo, mani gucira kanzu. Ntacyo uzaba, ntacyo uzaba, ntacyo uzaba, ntacyo uzaba. Yo Morodekayi, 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 ntacyo uzaba. Nza gucira kobo, Imana igucira kanzu. Ntacyo uzaba, ntacyo uzaba. Morodekayi, Morodekayi, Morodekayi we ntacyo uzaba. Kandi kubaho kw'impuhwe si kubw'impuhwe z'agaca, kandi kubaho kw'inkoko si kubw'impuhwe z'abantu. Ntacyo uzaba, ntacyo uzaba. Oh Morodekayi, basogokuruza bo niko basize babivuze, ati namwe muzagire amahoro ku Uwiteka. Basogokuruza bo niko basize babivuze, aho muzagera muzagira amahoro. Oh basogokuruza, basogokuruza bo niko basize babivuze, tubifurije amahoro iteka, tubifurije mugire ubugwaneza. Nuko bimeze. Mukozi makozi kuririmba neza cyane. Mukozi muzi kuririmba. So mukozi mabona amazina yawe bwite witwa nde? Morodekayi, Morodekayi, Morodekayi we ntacyo. Oh erega Morodekayi, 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 Morodekayi we mwanza. Nta kibazo rwose banyakubahwa rwose. Mwanza gucira kobo, Imana igucira kanzu. Ntacyo uzaba, ntacyo uzaba. Oh Morodekayi, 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 Morodekayi we ntacyo uzaba. Morodekayi we ntacyo uzaba. Mukozi kuririmba wahagarara tuganire. Hagarara tuganire. Ufite ijwi ryiza cyane uzi kuririmba. Ejo bundi watangiye kuririmba ryari? Niko mukozi w'Imana watangiye kuririmba ryari? Akandi gace kamwe ubyuzuzamo. Akandi kamwe noneho. Agace kamwe. Icyatumye bagirirwa icyizere nuko basizwe muri icyo gihugu, baza gushyirwa muri Edeni bahabwa ubutegetsi. Icyatumye bashyirwa muri icyatumye bagirirwa icyizere nuko basizwe muri Edeni. Imana nayirangije ibahereza ubutunzi. Bakimara kugera muri icyo gihugu bahawe ubutunzi bukomeye cyane. Imana nayo irabategeka ati mugende mugire neza n'abandi. Imana nayo irabategeka ati mugende mugirire neza n'abandi, ubundi mugirire n'abandi, mubagirire neza. Imana irababwira ati nimureke kwiganyira, nimureke kwiganyira, ibisubizo bizava. Icyatumye bagirirwa icyizere ni uko bashyizwe muri icyo gihugu baza guhabwa amategeko akomeye cyane. Ake byiza cyane. Icyatumye bagirirwa icyizere ni uko bashyizwe muri icyo gihugu baza gushyirwa muri Edeni bahabwa ubutunzi. Imana nayo irangije nayo irabategeka ati mugende mugirire neza n'abandi, mugirire neza n'abandi. Icyatumye bagiriwe icyizere ni uko bashyizwe muri icyo gihugu baza guhabwa ubutegetsi bukomeye cyane. Ikibazo rero nkunda kumva bavuga ngo witwa mukozi w'Imana, ubundi amazina yawe bwite yitwa nde? Yego, amazina yanjye ubwo ni Maniriho Frederico. Nose uvuka agana he mukozi w'Imana Frederico? Ahantu haturi ahantu bita ku Mubuga. Ku Mubuga? Ni mu kahe karere ubwo? Ka Nyamasheke n'ubundi. Umurenge se? Wa Karambi nibyo. Akagari? Kagitwe. None umuhanzi. None watangiye kuririmba ryari? Ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere k'umwaka washize warangiye. Ku mwaka warangiye? Hari ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere none natangiye akazi k'ivuga butumwa mbese. None se ufite imyaka ingahe ubusanzwe? Wenda nyine wenda nko nka 19. Ufite nka 19? Ubwo wavutse ryari? Wenda aho ngaho niho nataha kubera ko nta bitabo mfite ngo ndebemo nyine itariki nyine. Ntabwo ibintu byose ariko umuntu yaba ntabwo ariko yabikurikiranya mu mutwe ngo abishobore atabanje kureba ahantu agomba kubirebera. None se ufite ababyeyi bose? None wagarukiye mu wa kangahe wiga mukozi w'Imana? Nari nagarukiye mu wa kane ngiye kujya mu wa gatanu nyine mpita tugira imbogamizi nyine zo kubura abantu nyine bajya batugurira amakaye ngo dukomeze amashuri nyine. Ubwo nyine natwe nyine imbaraga zitubana nyine duhita turekera aho nyine kwiga tumera nk'aho nyine tubyihoreye imbere. None se uzi gusoma no kwandika? Byose turabikora nta kibazo. Waba umuhanzi se utazi gusobanura ikibazo, bazaguha ikibazo ntumenye kugisobanura. Ubu uri umuhanzi ukomeye cyane rwose muri Nyamasheke, muri paruwasi ya Ngange yose rwose. Paruwasi ya Ngange uri umuhanzi ukomeye cyane. Komera cyane ntari bari. Niko? Ubwo naremewe nyine baranantumiye bari kujya ati bapime barebe n'izo ndirimbo uko ziririmbwa, barebe n'uko zimeze, ngeze nyine bahita bashima ubushyitsi, bahita bashima kuri njye nyine ntihagire ikintu bambaza. Bamaze icyababwiye ko ibyo nkora biri mu bikorwa biri mu kuri, nuko banumenye ngo ninze nzibaririmbire, namara kuziririmba ubundi bakazumva bakumva umusaruro zifite, bakumva n'uburyo ki zifite inyigisho zo kwigisha abantu, ubundi barangije nyine bahita bavuga ko nyine nemewe muri paruwasi kujya njya kuririmbamo nyine, kubera ko nyine bamaze kumenya nyine imikorere yanjye nyine n'uburyo ki mbese uburyo ki nyine nkora nyine kose. Ubwo bahise bakumenya ubu nta hantu nabahisha, uko nkora kose barakuzi muri paruwasi. Ubwo rero nyine nta kibazo mbese. None se ubusanzwe uretse kuba umuhanzi akandi kazi ukora ni akahe? Wenda nyine wenda ashobora kuba wenda nisoromera nk'icyayi wenda nyine wenda akaba ariko kazi wenda nabaye nifashishije mu gihe natabonye umuntu nyine, mu gihe natari nabona umuntu nyine unyitangira nyine ngo anyitangire nyine anyitangire nyine afashe nyine njye gusohora ajye gusohora nk'indirimbo wenda n'imwe. None se ubwo ngubwo aho ngaho muri paruwasi uririmba nta kintu bajya bagufasha ngo baguhe? Muri paruwasi wenda bo bifitiye ubukene wenda bw'inyubako, bafitemo ibibazo by'inyubako bafite bari kubakishamo insengero, nizo mbogamizi bafite sinakirirwa mbarebaho cyangwa batekerezaho. Ubwo rero ndavuga ati abatari wenda baravuga ati nuko nta bushobozi nyine wenda bafite bwo gufasha umuhanzi. Ubwo ngubwo nyine baravuga ati nuko bo nta bushobozi bafite bwo gufasha bwo kubona ubushobozi bwo gufasha umuntu wajya gusohora indirimbo nyine muri studio nyine bakavuga ko nyine bo nyine nta bushobozi bafite bwo kuba babona amafaranga yo kujya guha inkunga umuntu w'umuhanzi ku buryo bamusohorera nk'indirimbo. None se imyenda wambara ku murongo WhatsApp wambaye neza cyane umeze neza. Wambara neza rwose umeze neza. None ikibazo ahubwo imyenda ugura amafaranga uyakura ahubwo ngo uyakura mu gusoroma icyayi. Iyo nataseranye ubwo nyine ni ukwihangana nyine ubwo ubuzima bukasiga bugaturiza aho buri nyine. None se ubwo ku munsi baguhemba angahe mu cyayi uri gusoroma? Cyari gihe wenda dusoromera ikiro nk'ijana wenda bakamwirirwa 500 cyangwa 200 nabyo birashoboka. Icyayi niriwe pipinga nta kibazo. None se gutyo niba ikiro ari 100 ubwo usoroma ibiro 2 ku munsi? Icyabuze ari ugutoratora nta kirimo ari uguhomba. Ugakora ibiro nka 2. Ugakora nk'ibiro 2 bakaguha 200 ni ukuri, cyangwa wasoroma 3 bakaguha wenda nka 2.5. Koromba bitoroshye. Koromba bitoroshye. Bashishikarije ni ukuri. Nuko ubwo rero nyine Imana rero nyine ubwo nyine. Ubwo nyine nkavuga ati rero nyine ubwo nyine. Ubwo nyine twaremewe nyine muri paruwasi nyine barashimye ubushyitsi nyine kuri twebwe. Indirimbo tubagezaho barazakira barazumvishe barangije baravuga ati nyine ngo no kuzagura nyine ngo n'inkweto nziza nzajya nyine njya kuririmba nambaye. Nagiye kuririmbira mu rusengero. None se ubundi ubusanzwe iyo ugiye ugenda wambaye inkweto zimeze gute? Nyine isanzwe ibisanzwe nyine mbese muri gahunda ngenda nyine nambaye nyine hari ukuntu wenda uba ufite inkweto wenda bitewe n'amafaranga n'ubushobozi wabonye buke bwo kutagera ku nkweto zihenze. Ukagenda wambaye kuko gukorera Imana uko wagenda kose Imana irakwakirira nakwemera. Imana ni igigaya. Oya nibyo. Imana ni igigaya nigireba n'imyambaro y'abantu aho kwireba kwizera. Ariko ubusanzwe wambaye neza. Ubusanzwe wambaye neza nkubona gucyubona nakubonye wambaye neza. Umva ndumirwa. Mu by'ukuri se koko ni ukuri. Mu by'ukuri nakubonye wambaye neza numva ndumva wambaye agashati keza n'agapira keza n'agakweto keza umva navuga ni mukozi w'Imana yatsake cyane rwose. Ese fure mu by'ukuri. Ahubwo nta myenda uyigura y'umukozi w'Imana. Reka da Imana. Nuko namwe murashimisha nk'Imana yo mu ijuru. Nk'Imana yo mu ijuru nuko ni. Nyine iriya myenda uyigurira he ko ari myiza. Reka da. Udupira tuboshye se? Twa dupira tuboshye. Utugurira utubohesha he utugura kwande? Yego ubwo nyine njya nyine nanga amafaranga. Ubundi nyine nk'umutayeri ubundi nyine akankamuha amafaranga akajya kugura ubudodo. Ubundi yarangiza nyine mbese akajya kundodesherezamo umupira. Ubundi yamara kuwudodesha rero nyine nkamwishyura nyine n'amafaranga y'uko yawudoze. Kumbe buryo ubwo ngubwo. Ubwo wenda uwo aragenda akajya kugura ubudodo yarangiza noneho njye nkamubwira imoda zandodera uko imeze. Ariko none se uheruka kwicongesha haryo wicongesheje umeze neza cyane ntabwo uheruka kunyereka ko wicongesheje noneho rero none sinzi akantu wateze zakora agakibatse umukozi w'Imana. Yewe nusetse wa mukozi w'Imana nuko niko none agace wateze ku buryo utanyeretse uburyo usa neza. Reka da ariko nameze neza cyane nk'umuntu wiriwe ingange ejo se. Umeze neza cyane. Umeze neza pe. Reka da umeze neza ahubwo yukuramo ugashashe none nkareba none uko wari wicongesheje noneho nibura nkareba. Natekata da nuko nyine watekata. Nuko ni natekata nyine umuntu se nyine ku cyumweru yobeka bayagiye mu ivuga butumwa nyine. Ugomba kugenda usa neza nyine wagiye kuririmbira Imana. Nuze mukoze kuramo ndebe ukuntu uratekanta rero. Urakuramo ndebe ubwo niko. Aho naheruka utari wanyeretse koko. Mukozi w'Imana we ntago naza kubikwereka. Oya umva mukozi w'Imana rwose ni ukuri. Mukozi wanyereka ko ndabizi wari wiyogoshesheje se none wicongesheje nanone? Ntago nicongesheje. Nicongeshe mara nyine nzabikugezaho. Mukozi mu wakabaye winyereka pe nkareba. Nzabikugezaho ni ukuri. Uzabingezaho? Uzaza kunsura ryari kungire tuganire noneho tumeze neza cyane dutuje noneho uzaza ryari? Tuzabisubiza twitonze nta kibazo. Kwitonze tubisubize unandirimbire dufate umwanya noneho muremure turirimbira abantu kurya abakunzi bawe bazakorera bavuge ngo Frederico bakunda kwita umukozi w'Imana yadutaramiye ibibazo byose umva. Nuvuga ngo ndabizi ikiganiro nza kugishyira kuri internet hari abantu benshi baraza kumbaza bakubaza nimero zawe babaza n'ibibazo byinshi cyane ubwo wowe. Tuzongera kubonana ryari kugira ngo nzakubaze ibibazo bazaba babajije nawe ubisubize neza? Tuzabonana ryari? Murakoze cyane. Wenda nko muri iki cyumweru, igihe uzashakira, haba n'ejo, haba na nyuma y'ejo, mba niteguye. Ngo ku cyumweru? Yego. Sibyo, ku cyumweru buriya so twazabonana, ukazaza noneho WhatsApp rero wambaye Ari ku neza cyane. cyumweru. Uvuye gusenga. Yego. Uzaze kundeba aho nkorera, ntuhazi se? Urakoze cyane. Hahandi rwose tubona tumeze neza cyane. Tubona tumeze neza cyane rwose, hasigaye twishime, tunezerwe. Umukozi w'Imana, turasojera ko ntabwo twazo tongeye kuririmbira abantu bawe. Ongera washyira akandi karirimbo kamwe. Tubifurije rwose rwose, Imana nayo rwose bahereze ikaze ku butumire bwiza namwe ku butumwa bwiza nako mutugejejeho. Ngaho rero turirimbire. Mujye mukora mubone namwe mu biganza by'Imana. Okay, ngaho rero ubwo ugiye kudufasha turirimbira akandi karirimbo kamwe, asigara numara kuturimbira kamwe duheze kudusoza. Twagiye rero. Ariko se koko se? Akandi kamwe nibura. Karirimbo kamwe. Kandi karirimbo kamwe. Nitumara kwambuka Yorodani, tuzicara dusoroma imbuto, tuzazijyana kibazo dufite, kuko tuzaba twarazikoreye. Nitumara kwambuka Yorodani, tuzicara dusoroma imbuto, tuzazijyana kibazo dufite, kuko tuzaba twarazikoreye. Yego, tuzazijyana kibazo dufite, kuko tuzaba twarazikoreye. Okay, umukozi, murakoze Ubutumwa bwanjye cyane. Naho busoreje, naho busozereje mbese. Bose urakoze cyane, ciao ciao. Namwe rwose Imana irushaho kubongerera rwose, irushaho kubagomororera ku migisha yayo mbese nyine. Mu by'ukuri rwose namwe mugire akazi keza rwose. Urakoze cyane. Mugire rwose amahoro, ni ukuri. N'abariya abahanzi bo ku mateleviziyo kandi koko rero twese turarondana koko, ni uko. Abahanzi mwese murarondana? N'abaririmba kuri televiziyo kandi koko ni ukuri. Uri kubona wateze kimwe nabo. Ese mukozi, hari umuhanzi wo kuri televiziyo wabuze? Hari umuhanzi wo kuri televiziyo wabuze umwe? Umve, nuko natajya nkunda kujya wenda kubikurikirana wenda ngo njye aho babarebera, ariko nyine n'abo muri Kenya tujya tubabona baririmba neza. Baririmba Ibifaransa n'Ibiswahire, mbese na ruriya rurimi rundi nyine rukomeye nyine tutabashije twebwe gushobora. Umva, wateze nkabo pe. Koko se? Nuko yampaye nke. Bana, nuko nawe urashimisha.